dusange Bertin rutaza mu kipe ya Gasogi akaba ariko n'umuntu ufite experience mu kiciro cya mbere n'umundi yagiye gusubira nayo na wenda araza kutubwira niba azasubira nayo cyangwa se harahanda agomba kujya ku isoko riracyafunguye dusange Bertin tubwire uyu mukino uyu munsi pamwe abateguye gute wabagenda cyo gutinzirita mukuyemo wenda uburyo muzibonyemo ngo mwana mwateganyije byagenze gute mbese mu rusange yakoze muri rusange match yagenze neza twateguye umukino nkuko dusanzwe dutegura indi yose twumvaga ko ari finali kandi ko dushaka igikombe nta kuno twatsindwa match imwe muri championnat tukazamuka turi aba mbere tuyoboye itsinda ngo ntidutware igikombe twasenze Imana kandi yabidufashije igikombe twakibonye hanyuma Bertin mugiye mu kiciro cya mbere n'ubundi ahantu usanzwe uzi ahantu wavuye ukaza muri division ya kabiri ubundi tubwire ni iki kimezo wafashe kugira ngo uve mu kiciro cya mbere warukinaga muri Etincelles ngira ngo waruvuye muri Bugesera niba ntibeshye icyemezo cyavuye wicaye igihe kingana kugira ngo utekereze kuvuga ngo reka njye mu kiciro cya kabiri nongere nsimbuke ngo rukike mu cyamba urebye ntabwo navuye muri Etincelles ngo mpite nza mu kiciro cya kabiri navuye muri Etincelles kuko nari nasinyemo phase retour nari mfite gahunda yo kujya muri Kenya hari ekipe zo twavuganye ariko ngomba kugira yo gukora teste bibangoma noneho ko nsimbukirayo nsimbukiyeyo nkora icyumweru niba ntibeshye ngaruse sangizo ko ryarafunze bibangombwa ko ngirwa inama yuko ntakwicara ngomba gukomeza gukora nkitamo kuza gukinira Gasogi kugira ngo nkomeze ngarde form cyane cyane ko na forme zangiza zarasubiye inyuma kubera kutabona umwanya wo gukina ariko ubu ngubu ndashimira abatoza ndashimira komite yabashije kumpa icyizere nkabambashije kubaha igikombe bari bambwiye hanyuma we na Gasogi sezirarangiye bihagaze gutamu sezirana cyarimo cyangwa mugomba kwicara mu kaganiro cyangwa wenda ushobora kufite indi offer handi hano oya na indi offer amasezerano yanjye nari nasinye phase retour no kongera kwicara tukaganira kandi nzi ko nibigenda neza ibiganiro nakongera nakinira Gasogi kuko ni ekipe nziza nta kibazo murakoze namwe turi kumwe na Museveni no muri nusanzwe ari umutoza mukuru ikipe ya Heroes ni ikipe yari imaze sezi imwe ihuye nka groupe tubwire wenda mu rugendo rwanyu muri mwaka wa 2018-2019 uko rwabagendekiye kugeza kuri uyu munsi mutsindiye ku mukino wanyu urakoze cyane ntabwo rwari urugendo rworoshye ariko rwari urugendo twateguye neza kuko ekipe ni y'abana abana jeune abana twakuye muri academy urabyibuka cyane ko twari turi kumwe ibutare yari groupe kandi twakubwiye ko twari dufite focus yo kuzamuka none imana irabikoze turasamutse icyo twifuza ni ugushima imana kuko ibyo twaharaniye twabigezeho kandi n'ubutaha tuva ko mu cyiciro cy'ambere tujye gukora ibirenze ibyo binubonye akenshi nk'ikipe zamutse gutyo usanga bakinyi rona mufite ikipe iri jene abantu bakavuga bati wenda muzongeramo abakinyi bakuze mwebwe mu buryo buri technique muzongeramo abakinyi bakuru cyangwa muzabigenza gutyo muzaguma ni group nta mukinyi rimwe tuzongeramo ni group yacu ahubwo tuzareba muri academy turebe ko hari abandi bakinyi twakuramo kugira ngo bafashe abandi ariko nta mukinyi n'umwe tuzongeramo muri Heroes hari impungenge abantu bafite bavuga bati Heroes ni ikipe yo kuzamura abana gusa ntabwo izazamuka mu kiciro cya mbere wende yo muganire n'ubuyobozi babwira ko bizagenda gute ikizere babahaniki nagari ikipe yo kurera ni ukurera abana kuko twe turi muri business gucuruza ariko icyo ntekereza gihari ni uko ekipe yacu dufite focus yuko izaguma mu makipe umunani ya mbere tugakomeza iyo produit yo gucuruguza uko ubona Ajax bayeho niko twifuza natwe kubaho Heroes mu Rwanda hanyuma aho gukinira muzakomeza gukinira Masaka bizanyenda gute oya turashimira imana kuko president wa Republika yatanze stade mu Bugesera ubundi ekipe yacu ba mu Bugesera rero academy yacu kubera ko iba mu Bugesera na Heroes ba mu Bugesera urumva ko stade ya Bugesera niyo tuzadukoresha murakoze cyane murakoze nawe kwa tukagira abandi bakinnyi bagomba kugera hano ku wa mbere baje muri test harimo abaturutse Bugande harimo abaturutse harimo abo muri Congo bien sûr harimo abo muri Cape Verde ubwo turashaka mu bakinnyi tuzongeramo b'abanyamahanga tugomba kureba za ireme eshatu ndakuka zitarya bench tukongeramo n'abakinnyi bamwe b'abanyarwanda of course tuzongeramo harabari basanzwe bakina muri premier division twavuganye icyo bari bategereje no kumenya ko tuzamuka ibyo byo nabo turi kumwe hari nabandi bana beza mu makipe adversaire nabo turi bwongeremo mu kipe yacu ngira ngo wenda sibanga harimo abana bamwe bari mu makipe amwe harabari bari muri Rwamagana harabari bari muri Vision abo turabongera tuze tubintegere muri abangabo no president buri wese aribaza mu mwaka wa gatatu ufashe icyemezo ntabwo ari wa gatatu ni wa kabiri ikipe wenda bari mu mwaka wa gatatu ko ramina ngo witwa Gasogi ahubwo bitwa ku mwaka wacu wa mbere twitwaga Unity Gasogi wa kabiri twitwaga Gasogi United nabwo dutwaye igikombe nabwo tuzamutse
abantu bikorera igice cyangwa waze makipe yacu igitekerezo cyaje gutego tibaso muri rusange ngewe nkundi entertainment cyane cyane umupira nabwiye ko nagerageje kukina ntibyampira numva ko nshobora kuteza imbere mu nzozi zanje nifuza kuzabona umwana ufite insignia cyangwa se insignia ikipe ikomeye cyane nka Manchester nka Real Madrid waciye mu biganza byanjye kavuga ati perezida yaramfashije kubwa igihugu akaba ariyo abanyarwanda bose bakishima nibura narabigize mu ruhare aba bana harimo abakinnyi beza bakiri bato tugomba gufasha bose kandi sabi wanje gusa nabandi bose bifuza karibu ndifuza kubaka ikipe buri mwana wese w'umuhanga yumva yarota kunyuramo umwaka wa mbere ni competition kuko no muri tuje muri competition ni uguhatana kandi mbere na mbere nago nababwira yuko umwaka wa mbere twebwe tuje guharanira gusubira mu kicoro cya kabiri nago bishoboka ni nazo mbaraga tugiye kongeramo tugomba gutanga challenge kandi kugira ngo turusheho no kugenda twigarurira abafana tugomba gutsinda amakipe meza akomeye cyambona offer yo kujya mu Liga Soccer United ni cyara no ubuyobozi bwambira ibyo nasanze byabananiye turumvikana ndababwira nange nzagerageza kwera ko nange ndi umuntu ukundi insinzi imana yarabimfashijemo ku bwanje ndumva ko ari byishimo cyane akazuza kanje mu ikipe ya Gasogi iyo ukoze ibyiza ahantu urumva ko nabwo ushaka kubareka gutya gusa ibintu bikagenda nibyo ngomba kwicarana nabo twumvikana nkuko muri Rayon Sports twigeze gukora kubana nabo mu bihe byabo byiza bigeraho turatandukana ariko ahangaha umuyobozi w'ikipe ya Gasogi tugiranye ibyo twumvikana urumva ko nabwo yaba anyirukanye yaba yifuza yuko tugumana tuzagumana kubera ko niko akazi nkora umuntu areba ahantu bamufitiye inyungu muri make mbo urebye kintu cya mbere kwanza nituye imana kubera ko mbere yuko bino byose biba nasabye imana nge n'umufasha wanjye n'umuryango wanjye umugore wanjye ari hano ndakimutuye nituye n'umubyeyi wanjye papa wanjye nawe ari hano urebye ni ibintu bishimishije kuba ufite n'ababyeyi baje kugushigikira gutya ndumva ko ni byishimo cyane umwe na Gayel cyangwa Ter Stegen umunyezamu wa Gasogi n'umunyezamu wakuyemo penalty muri penalty shootout izabaye kuri uyu mukino Gayel iyi match yabagendekeye gute wenda tunyuriremo nkuko champion yabagendekeye kugeza ku munsi wa nyuma bo murakoze ariko iyi match ni match tari yoroshe ni match urebye ari ikomeye kuko batubanje tubisaba gukira twishyura ni match ari ikomeye champion muri rusange ari ikomeye cyane ariko twabashije kwitwara neza nibyo urebye hanyuma muri no match umwahuye na Heroes n'undi kipe mwari kumwe mu kiciro cya kabiri mwari mwayitubwe mu buryo bumeze gute mwari mwakaniye cyangwa mwari musanzwe muzi ko ndari kipe yoroshye umuza mwaregeje mwari mwatubwe gute match ubu oya bon mu kiciro cya kabiri na kipe ni yoroshye ko usanga muri rusange dukina ibintu bimwe bese yari ikomeye twaje twiteguye neza ku buryo bwose bushoboka ntabwo twari twaregeje hanyuma penalty usanzwe uri umuntu ukuramo penalty cyangwa ni ibitangaza byabwiye ni ibintu byanjye sanswe mbikora ariko no munsi karakarusho nabashushemwe imbaraga nitwara neza hanyuma mugiye mu kiciro cya mbere akenshi iyo amakipe azamutse nka gutya usanga nk'abakinnyi bakiri bato bafite imyaka yo hasi nk'amwe bakunda guhita babasimbuza bakazana wenda abantu babarusha imyaka ntabwo bafite wenda ko bashobora kuza umuntu kurusha imyaka bayakwicaza ba urebye ntabwo bafite kuko umukompeta wese uzakompeta niteguye gukompeta n'umuntu wari wese hanyuma mu kiciro cya mbere musanze yo barutahizamo bakomeye musanze yo basaropongo musanze yo bajire musanze yo basugira musanze yo badani ntabwo babiguteye nta kundi kwicara wenda ngo utekereze kabiri kuri ku bintu ugiye guhura nabyo mu cya mbere bo urebye ntabirenze izo za Yes Kigali izo za Kiyovu za Rayon Sports zose twarahuye kandi zabashe kudutsinda ni nkeye turiteguye ku buryo bwose bushoboka ntabwoba ntabwo pe ariko gaya akenshi kubera ko muri ikipe n'ubundi ya Media House cyangwa se y'igitangazamakuru kuri TV1 na Radio 1 umuyobozi wanyu akunda kuvuga ko muri abakinnyi bakomeye akabatera imbaraga ese wenda nka kuri yabavuga ngo wenda gaheri wanjye arakomeye akavuga ati wenda boss wanjye arakomeye hari icyo bibongerera wenda muri performance biriya bituma umuntu arushaho gukora cyane kuko niba avuze ngo urakomeye kuri televiziyo no kuri radio uwo muyobozi azagukureba agasanga uri hasi ni ibintu biba atari byo bigutera imbaraga zo gukora cyane kugira ubashe kuzamura tala yawe hanyuma iki ni igikombe ngira ngo cya mbere cyawe utwaye muri kariyeri yawe bo muri kariyeri ya division ni cya mbere niko n'ubwa mbere
ibindi nagiye ntwara ibi bya ID Cup nyine bisanzwe biterwa n'amasiramu amarushanwa aterwa n'abasiramu n'ibintu nk'ibyo ko nago nabwo twari ikombe gikomeye nk'iki hanyuma igikombe cya mbere muri carrière twakwita ko ari igikombe cya division uragitura nde ni igikombe cyeshana igikombe cyame ndambe ndayikesha famiye yanjye umuryango wanjye mama wanjye abo tuvukana bose mwababonye hano bwa kandi nkagitura ikipe yanjye kuko niyo yabashije kongeza hano ubungeze hano hanyuma umukobwa twabonye ni mushiki wawe ni shiga wawe sister wanjye ni famiye yanjye muri rusange murakoze cyane umunyezamu wa Heroes ndetse na captain we wenda ngira ngo batamuzi wenda yatangira bibwira murakoze banyita twagira umukiza Crema yewe banyita Dushimimana Olivier Dushimimana Olivier na Crema murangije mutsinzwe na gasogi ku gikombe n'ubundi ari ku mwarazamutse mwarazamukanye n'umugomba gusimbura kire ndetse n'amagaju duhere kuri captain ni match ya nyuma na gasogi ni match bagendekeye gute ubayoretse yuko iby'umupira nyine abaho utsinda n'utsindwa nyuma tugarutse ku munyezamu penalty yavuye muri no mukino ku gitego cya gasogi cyo kwishyura ni penalty n'ubundi bavuga ko wenda ari ikosa ryawe ira penalty ubundi byakugendekeye gute ira penalty nago ari ikosa ryanje kuko umudefenseur yarakoze marquage nene yamushize mu gatuza umukinnyi wabo gasogi abaho bariraza kuyikontrola ahita gwa muri surface arbitre ahita afata umwanzuro gutanga penalty ariko kuri njyewe nta makosa afite hanyuma muri match mu hagati twabonaga washyushye ufata baro ugashaka kwigumana ndetse ukaba wana ushaka no kuba wana kubita captain wa gasogi kuki wari washyushye ino match uri witeguye bihagije ego bibaho muri match ubundi finali nyina bari finali bitandukanye na kimwe cya kane kimwe cya kabiri kuko finali hari abateretse igikombe ikipe igishaka ego nyine naye nashyushye nibyo koko ayibonye nawe ariko ntago ari ku ruhande rw'abakinnyi na nashyuye banje ni ku ruhande rw'abasifuzi kuko nabo badusifuriye nabi amakosa menshi ariko nakundi turashimye Imana nubwo badutwaye igikombe hanyuma kapiteni mugiye mu cyiciro cya mbere muzajya mwakirira Bugesera kuri stade ya Bugesera n'ubundi kuri tapis synthetic mwiteguye guhangana mu mbaraga mufite n'imyaka mufite ni mikeya wenda y'ubukure ni mike muniteguye kuzahangana n'abakinnyi bakomeye bafite imyaka iri hejuru ya turiteguye cyane hanyuma nize ngamba mujyanye mu cyiciro cya mbere kuko muracyari bato muracyafite imbaraga zo gukina muracyafite umwanya munini no gukora ngamba tujyanye mu cyiciro cya mbere ni ugukora kurusha uko twakoraga mu cyiciro cya kabiri kuko mu cyiciro cya kabiri bitandukanye no mu cya mbere mu cyiciro cya mbere tugiye gusangayo abantu bafite experience abantu twicaga tuza kureba muri stade tugafana ariko mu cyiciro cya kabiri ni ba bantu turi kuri generation ubu ntabwo bamufite nabwo badufite urakoze cyane urakoze